Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Ibintu byanjye kubera ko nari byinshi nabyanditse. Cyambere nshima Imana, ndashima Imana ko yakirije mama wanjye. Mama wanjye yari amaze imyaka 33 kuva byaye umwana wa mbere mu rugo turi abana 7 kugeza ejo bundi uriya mwaka washize nibwo naje gusenga hano. Ndabwiye se wa Mana we yararwaye ya ndwara yarwaraga abantu bose bakadushungera, karwaye indwara ubukene bukatwica tukabura iyo tuva n'iyo tujya, bikasaba ko njye ujya guca inshuro kugira ngo tubone ibidutunga. Ariko ndashima Imana yo mu ijuru yarandengeye. Naraje ariko wa gatatu muri ya minota 10 ibirengaho nyine barimo gusenga basengera ibyifuzo. Nari mvuye ku ishuri, navuye ku ishuri nihuta kugira ngo nze mfatirane uwo mwanya, ndasenga basengera abarwayi, nanjye nizera muri iryo jambo. Ndashima Imana yo mu ijuru ko yadukuyeho ikimwaro. Ndashima Imana yo mu ijuru. Ibyo bintu ninjya nza hano mbivuge buri munsi ntihazagira umuntu uvuga ngo kubera iki ubivuga buri munsi. Ubushize narabivuze nshima Imana, ndavuga uburwayi yari afite n'uburwayi bukomeye, hahandi buza buri muntu wese akamenya icyabaye. Yarafashwe ararwara, nsoje segonderi turusho barambwira ati ntago uzajya kwiga kubera uburwayi bwa mama wawe. Mfite barumuna banjye bikazajya bisaba ko njya guhingira amafaranga kugira ngo mbatunge, kugira ngo tubone ibyo kurya. Papa nawe ubuzima bwaramuyobeye, ibibazo byaramubanye byinshi, biba bigoye gushaka umugore. Mwabyara umwana wa mbere agafatwa n'uburwayi bukomeye ku buryo buri kimwe cyose kibavaho. Ibyo bintu nyine igihe cyarageze nkajya mvuga ngo Mana watwaye mama wanjye ubundi kugira ngo ngumye mubone abana bambone abo tungana, bashungere abakuru n'abatoya bose bashungere mama wanjye wambyaye, bikambabaza. Ariko ndashima Imana ko nizereye muri iryo jambo. Mama wanjye uyu ukaba ari umwaka wa 2 mama wanjye iyo ndwara itaramugarukaho. Ibyo bintu nzabivuga mbivuge kugeza igihe nzapfira. Niryo shimwe rikomeye buri munsi nzajya mbivuga. Mana yanjye abantu muri hano mutazandambirwa, buri uko nanditse gushima Imana icyo kintu nzajya nyivuga. Uko yamaze imyaka 33 arwaye naye nzabivuga kugeza igihe nzapfira. Amen. Ikindi kintu nshima Imana, ndashima Imana ko yongeye kunyambika inifomo nkajya ku ishuri. Byari bigoye, byari bikabije, byari biri mu nzira nyinshi. Numvaga byararangiye, kwiga kwanjye byararangiye, narashyizeho umuhate nkakora. Umuntu uri segonderi siniyasiri abashaka gutsinda akajya kwiga ahandi hantu, kubura ubushobozi, kubura nyine icyizere kigatakara. Ariko ndashima Imana ko nongeye kujya ku ishuri. Ubu kuwa gatatu nanjye ndi umukandida uzajya gukora ikizamini cya leta gisoza amashuri yisumbuye. Ikindi nshima Imana, ndashima Imana ko yamaye ubwenge, ndashima Imana ko indihirira ishuri, ndashima Imana nisanze muri ghetto mfite imyaka 19. Ubuzima burangora, biragorana, nkajya ndyama nkarota abantu baje kuntera, nkajya ndyama nkarota ibintu bibi kubera ubwoba no kutiyakira ko ubwo buzima nabugezemo. Ariko ndashima Imana yo mu ijuru inyishyurira inzu. Byo Imana ijya guha umugisha. Byo ni utumye mpagarara hano nzagushima kuko njye nabitekerezaga ngo ese ubundi wahagarara imbere y'aba bantu ukababwira ngo Imana yaguhaye isahani y'umuceri n'ibishyimbo, ibindi ibyo bintu bakabyumva ko ari ishimwe. Nishimwe rikomeye, nishimwe rikomeye ku buzima bwanjye, nishimwe rikomeye kuko ndicara nta muntu wambwiye ngo nzaze gusengera hano. Ahantu nahaboneye umugisha, ahantu nahaboneye Imana, ahantu hari ibintu byinshi byafunguye imigisha yanjye, kandi nanjye birankuza mu bukristo bwanjye, mu gukizwa kanjye, bigenda binzamura. Reka ndeke gutwara mwanya munini, ibindi nzajya ngenda mbivuga. Ibyo ngomba gusubiramo nimbisubiramo ntihazagira uwibaza ngo kubera iki nabisubiyemo. Amen. Ikindi nsaba abashumba nibansengere muri iyi minsi. Bundi mborana kwizera ntanjye ntazi aho kuva, ariko iyi minsi ndimo kugira ubwoba bwinshi. Ntago nzi ngo buri guterwa n'iki. Ubundi njye mura nyine ari ndi wa muntu
noneho hari umushuti wanjye mfite iyo ambonye cyane nyina nishimye cyane avuga ati ubwo wabonye amafaranga, ambwira ati nta mafaranga nabonye, ambwira ati nta mafaranga nabonye, ubwo nuko ariko Imana yabishatse. Ako ndashima Imana yumve ko nyishimye, nzagaruka nongere mbisubiremo nongereho n'ibindi yakoze. Amen. Reka agende asange